muraho nongeye kubaha ikaze ku Ijuru Rito Family Show aho tuganira ibiganiro by'umuryango, ibiganiro by'urubyiruko, ibiganiro tungurana inama nziza zijyanye no kugira umuryango mwiza ariwo Ijuru Rito. Uyu munsi nkuko mubibona ndi jyenyine, ni Dudu kubashyashya kuri channel yacu. Naje kugira ngo tuganire, vije ntago turi kumwe. Nifuje kugira ngo uyu munsi naje kugira ngo tuganire ku bintu iwacu mu rugo dukunda kuba dufite, dukoresha navuga ngo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Navuga ngo bya bintu mbese dukenera patana rugi, urabyumva? Aha, ibyo bintu ndabibabwira, mbabwira twebwe nicyo tubikoresha iwacu. Ni ibintu bifitiye akamaro ubuzima bwacu bwa buri munsi, ibintu abantu bakoresha kandi bakenera. Ntabwo ndi bubabwire utumaro twose, ariko ndababwira iby'ingenzi, noneho rero nabahe twebwe nicyo tubikoresha iwacu mu rugo. Ndahera kuri icyo bita amavuta ya elayo cyangwa se huile d'olive cyangwa se olive oil. Amavuta ya elayo yariyo olive oil, iyi ngiyi yanjye ni extra virgin olive oil, huile d'olive vierge extra, ni ya bio ya boni. Ni amavuta meza cyane, arakoreshwa mu masalade, arakoreshwa mu mboga, cyane cyane mu bintu biri froid, donc ibintu bidashyushye, ko ntago ari yo gutekesha ngo yashyire ku bushyuhe bwinshi cyane, ko niyo yashyize ku bushyuhe bwinshi ubuyangije. Ni amavuta meza cyane dukoresha twebwe mu biryo, cyane cyane iby'abana, tuyakoresha muri salade zacu tugiye kurya, mu maropa yose ari froid, ibintu byose bigitamine. Tuvuga urumva na amasalade, na amavuta ushobora gusuka mu gihe nk'iy'abana banarwaye inkorora, nyabasukira mu muti w'inkorora, mu gitunguru. Hari ukuntu ukora amasalade ukaba wakora nk'igitunguru na karoti ugashyiramo olive oil n'ubuki, abana bakabirya, birafasha ku nkorora. Ni amavuta meza cyane ku buzima, kuko n'abadiabetike niyo ari conseil kuba bayakoresha. Noneho rero bisaba ko biba byiza ko wibanda ku mavuta ya kalite ya mbere, ariyo huile d'olive ari extra vierge, kuko buriya nubwo tuyabona ku masoko aba afite uburyo atandukanye muri navuga mu buziranenge. Nuvuga ngo hari kalite ya mbere, hakaba iya kabiri, hakaba urumva hari extra vierge, hakaba yandi bavangamo kalite ya kabiri. So ntabwo rero yose ariko bari meza. Igihe ugiye kuyagura ujye wibanda ku yo bita extra vierge. Twebwe rero turayakoresha cyane mu rugo, ntabwo kiya tubaho tutayafite, kuko niyo dukoresha cyane cyane. No mu mboga, hari ukuntu duteka imboga muri casserole à la pression, cyangwa se ukaba wowe tuvuge wenda udafite casserole à la pression, ukaba wazitogosa mu tuzi duke cyane, noneho warangiza wajya kuzivanaho, ukaba wateguye ibitunguru n'inyanya zikase nini, ugasukamo huile d'olive, ugaterera, ugahita ushyira mu gisorori, ukajyana ku meza. Ni amavuta meza cyane, ntabwo ajya buri wacu. Noneho icya kabiri ndi bubabwire ni argile verte, icyo bita ibumba ry'icyatsi. Riri muri aka gashashi kuko rimaze igihe kinini, tugenda dukoreshaho gakeya. Ni umuti bagura mu bagorozi cyangwa mu badivantiste, bo bita abagorozi. Abantu benshi baba mu Rwanda, aya maduka bayazi ahantu aba, hano Gikondo arahari, Kicukiro, Nyabugogo. Ni amaduka acuruza ibintu byitwa byinshi cyane bitandukanye, harimo n'ingi bita ibumba ry'icyatsi. Rero rirafasha cyane, ni umuti abantu bakoresha ku ruhu. Tuvuge yaba ari abantu bagira ibiheri, yaba ari abantu bagira ibibazo by'uruhu, wenda les boutons zikunda kuba infecté, kwa kugira ibiheri bikaba byaba infecté, bavuga ko abahanga bemeza ko abiyo abantu bayakoresheje akiza ibiheri. Twebwe rero iwacu ukuntu tuyikoresha, no kuvuga ngo wenda tuvuge nk'umwana agize wenda nk'akantu k'agatugunye nko ku mubiri, wenda ukabona hatukuye, umva ari akantu koroheje, ntabwo ari ikintu gikomeye, navuga ngo kiri medicale cyane. Icyo gihe ufata ibumba ukarishyira mu tuzi dukeya, ugakora kondo, ugahomaho, kakamaraho nka 30 minutes, ububabare burashira, kwa kubyimba kugashira. Kera nigeze kugira umwana agira akabyimba, akantu kabihona ni nk'ikibyimba kigiye kuza, ukatoba ku kondo ugashyiraho. N'abagorozi babimbwiye, ugatoba ku kondo ugashyiraho. Ari umugabo w'umugorozi dukorana, niwe yabimbwiye, kandi nabonye byaramufashije cyane umwana.
watobakondo ugashyiraho akabyimba katari gafite umutwe gahita kazana umutwe noneho kagashya karangiza kakanimena uko ukomeza usigaho ukora akondo usigaho karanimena udakeneye gutraumatiza umwana kwa kundi bagira hariho n'umuntu w'umumetresse w'umwana urangiye umuti rwose yaba afite umwana ukundaga no kurwara ibibyimba byinshi cyane ku mubiri noneho akajya musigiraho ibumba pe birashira ibumba ni ryiza cyane nigeze kurirangira umuntu wari waragize ikibazo cy'ubushye yarambwiraga ati ngewe kiraho umuti wa pomade yo muri farumasi ntigikiraho igisebe kigakomeza kigenya kizana amazi yari yarahiye yokejwe n'amavuta noneho rero murangira ibumba akarifata akanyanyagizamo akagafu n'ifu agafata ako gafu akanyanyagiza mu gisebe akanyanyagiza igisebe kirasikatriza kigenda cyegerana aho gafu nyine ugaranyagiza mu kaba kari sterile nta kibazo ukanyanyagizamo kigenda cyegerana igisebe kirakira vuba ambwira ko cyakize vuba kurusha uko yashyiragamo wa muti wa kizungu kwa muganga ibumba banavuga ko iyo abantu ngo no muri diare rirafasha hari abantu wenda nk'umuntu yarwaye diare urarifata ukayitoba mu mazi ukarirazamo mu gitondo ukanywa amazi yaryo aragufasha ananetwaya umubiri na amazi meza ashobora kuba yanetwaya umubiri ibumba ubwo urumva nandi kubabwira twebwe uburyo turikoresha hano mu rugo kuri diare ariko nta nkunda kurikoresha ku bisebe kutubyimba umukozi wanjye rimigeze kugira ikintu umwana udukorera mu rugo yigeze kugira akabazo k'urutoki hazaho ukuntu hajemo amazi menshi cyane birabyimba ntekereza ibumba na vijara ryemera ko rivura ejo bundi najya akana arambwira ati shyiraho ibumba naho baragura urutoki ariko byarikije ntabishyizeho ariko nawe narishyizeho ariko nawe nabonye asigaye aryemera noneho rero uwo mwana yari yazanye amazi ku rutoki rushya rwabyimbye rwazanye amazi menshi yarazanye n'urwara rwabyimbye ubona rushaka kuva mfata igihe kinini mara igihe mushyiriraho ibumba nkakora cataplasme y'ibumba nkashyiraho bikamaraho nka 30 minutes nkavanaho na nimugoroba mwongera nkabishyiraho cya kintu kiraturika kirameneka noneho twaje dufata agafu k'ibumba tukamena muri ka kantu kwa kundi kamenetse urutoki rwarakiza numva iyo ndwara yaririye ariko ibumba riri très fort sinshobora kubona rifite rero ubwo ikindi kintu ngiye kubabwira ariko noneho ikintu nababwira ku ibumba umuntu ugira tension bavuga ko atari ryiza kuko rishobora kuba rituma amaraso yihuta cyane ntago ari byiza kurinywa rero ku muntu ugira ibibazo by'indwara z'umutima ariko of course n'ubundi umuntu urwaye ibyo bibazo byose nagapfa gufata ibintu byose atabajije muganga we bagomba kuspecifia izo ndwara zidasanzwe agira nakwita indwara chronique ku buryo nta hari ibintu batemerewe gufata noneho ikindi navuga na amakara nayo aba mu bagorozi jaransetse amakara aba mu bagorozi nayo ni meza sinzi wenda mu bindi bihugu ukuntu babita abagorozi na abadventiste baravura inaha bavurisha ibimera rero ngewe kwa ko mfite umugabo dukorana uvura niho namenye ibintu byinshi kandi urabizi iyo murabizi ngewe ibintu byiza namenye mbona umva nabibasangiza cyane yari ibintu nzi ko nta kintu bitwaye ku buzima of course nawe ushobora gukora research zawe ukareba amakara bayita charbon noir meza uti rero akora iki abantu barwaye igifungo barayanywa akaborohereza nabonye bagoroze bayandikira abantu ariko twebwe hano iwacu rero tuyakoresha iki iyo umwana mu rugo yagize gutya kandi mama mu nda hari kuniki wenda tuvuge avuye ku ishuri ndavuga ati mu nda haramuriye cyangwa se natwe ndaho mu rugo umuntu mukuru yenda yagiye nko hanze wenda ukagira nka intoxication food intoxication wabaye nko mu nda ufata akayiko k'amakara ugashyira mu mazi mu kirahure warangiza ukanywa abana ntabwo bakenera kunywa menshi mu nda hahita hakira ako kanya ni experience maze kubona kenshi urabizi abantu bafite abana yaba bato yaba bakuru bagiye bafite mu nda harandiye umukorero dukarasi ngo wakumuha ibintu byinshi ko ntabwo umuntu abazi dosage exacte ariko abagorozi bavuga ko akayiko gato yagushyira mu mazi aringaniye ukamuha akanywa ikindi kintu numvisha mudamu yigeze kumva avuga dukorana ngo iyo umwana akurikiza no kubisoma iyo umwana anyweye ufite aya makara abayindinga afite propriété zo kubayindinga toxine yose yinjiye mu mubiri rero yarambwiye ngo we iyo umwana we donc iyo umwana wenda wagize apart accident akanywa nk'umuti kwa kundi umwana afara n'icupa ry'umuti akanywa of course atari mwinshi cyane ku buryo gusaba kujya kwa muganga ushobora gufata nk'amakara ukamushyirira mu kirahure cy'amazi ukamuha akanywa kuko ngo bibayindinga iyo miti igasohoka mu mubiri izo toxine zinjiye mu ntozi ubwo
ya twege nicyo cyo tuyakoresha mu rugo. Reka mbabwira kandi kantu. Aha noneho ngeze kuri white vinegar. White vinegar cyangwa se vinaigre y'umweru, ahangaha ni crystal, nayo banayita crystal. Ni vinaigre twe dukoresha, nayo igira amapropriete menshi. Nababwiye ngo ntabwo ibi bintu ndi kubabwira bifite amapropriete menshi cyane, bifite utumaro twinshi cyane kugira ngo mbabwire details za buri kimwe, kereka ninjya nkora kamwe kamwe. Hari ibyo nzagenda mbabwira nkoze kamwe kamwe, nakabwira nti iki ngiki ibyiza byabyo, wenda nkanabwira na les inconvénients bifite, ariko byinshi bifite ibintu byiza, bifite ibintu byiza bifite mu buzima bw'umuntu, muri famille. Vinaigre rero y'umweru twebwe wacu tuyikoresha mu bintu byinshi, ku desinfectant ama surface, tuvuge wenda aho dukatira inyama, aho kakantu kaga planche dukatira inyama, ku desinfectant muri frigo, ivanamo ama odeur mabi. Donc ahantu hose ushobora kumva hari umwuka mubi, iyi vinaigre y'umweru irafasha cyane. None cyane cyane inshuro nyinshi tuyikoresha turimo koza imboga, turimo ku desinfectant imboga, kuko nukuvuga ngo ama salade, imboga za salade urayifata ugasifata nk'utuyiko nka dutatu ugashyira mu mazi aringaniye, noneho rero ugashyiramo imboga za salade ugiye gutegura, zabiza amakokombure, amakarote, inyanya, noneho wagiza ukazinyuguza mu mazi meza yo kunywa atetse, noneho rero ukazitegura bisanzwe. Ni vinaigre nziza cyane rero, none ni nziza cyane ofetira, turayikoresha twebwe mu rugo. Ikindi gikurikiyeho ni vinaigre de cidre. Iyi vinaigre de cidre rero yo ntabwo ari yo ku desinfecta, iyi niyo ifite amaefe menshi cyane ku buzima. Abahanga bemeza ko ngo inetwaya itunganya umubiri, ivanamo imyanda mu mubiri. Hari igihe ushobora kuyinywa mu gitondo, ugafata nk'amazi ashyushye, ugafata akayiko ka vinaigre de cidre, washaka ugashyiramo ubuki ukanywa. Ni nziza cyane, inetwaya umubiri kandi igafasha no mu bintu bya digestion, mu bintu byo kubigogora by'umubiri, igogora. Noneho rero igafasha abantu bakunda gutakaza, bifuza gutakaza ibiro. Iyi vinaigre ni nziza cyane, aho kayiko ugiye ugafata mu gitondo muri ayo mazi ashyushye, birafasha mu bantu bifuza gutakaza ibiro. Noneho rero twege tunayikoresha ku masalade, noneho rero tukanayikoresha igihe nshatse gukora sauce vinaigrette, ndayikoresha. Ni na nziza ku bantu baba bashaka gukora ya mayonnaise yo mu rugo. Hari abantu bazi kwikorera mayonnaise mu rugo, nanjye cyane njyaga nyikora, ariko ubu sinkibona akanya kwikorera mayonnaise mu rugo. Iyi vinaigre de cidre barayikoresha, cyangwa se hari abayita vinaigre de cidre cyangwa se apple vinegar, cyangwa se bayita kundi gute mu cyongereza ni apple vinegar. Noneho rero vinaigre de cidre cyangwa cider vinegar, vinaigre de cidre. Okay, noneho ikindi gikurikiyeho indimu. Indimu rero ahangaha mu rugo nazo ziri mu bintu bitajya bibura, izindi ziri bobo, nazo ziri mu bintu bitajya bibura hano mu rugo. Turazikunda cyane, ndazikoresha kenshi. Aha, ikintu cya mbere tuzikoresha, njyewe hari igihe tuyinywa mu mazi y'akazuyaze na vigile mu gitondo. Mu mazi y'akazuyaze vigile bakunda kongeramo ubuki kuko arabukunda, njyewe hari igihe nyanywera aho ngaho. Noneho rero indimu ni umuti w'abana w'inkorora, tuwushyira mu gitunguru tugakorera abana umuti w'inkorora. Ni nziza, murabizi ziba zirimo vitamine C, ni ikintu cyiza cyane, ntabwo tujya tuzibura hano mu rugo. Ikindi kintu, indimu ku bantu bagira icyuya mu kwaha, iyo ukoresheje indimu ugafata agapande k'indimu ugashyiramo ahangaha mu kwaha, ugahanaguramo, bikurinda icyuya. Nkanjye kubera ko niga muri secondaire kayaga dukoresha amadeodorant kugira ngo mpagarike deodorant zo mu kwaha, ntabwo njya nkoresha deodorant cyangwa se antiperspirant, ibintu bivanaho antitranspirant, ibintu nk'ibyo ntabwo nyizikoresha. Indimu irafasha cyane niba ugira icyuya cyangwa se ubundi wumva kuko ndumva ushaka kugira nk'icyuya. Noneho rero ko njye njya n'ibintu by'amasinezite, muganga aramwenge nkara amazi ashyushye, kandi amazi ashyushye nayo numvisha atera icyuya. Ariko iyo maze donc uvuga ngo byibura nka kabiri mu cyumweru nkoresha iyi ndimu mu kwaha, iramfasha, nta kintu cy'uyangira. Of course hamwe no gukoresha agaparfum, kuko nkunda parfum cyane, ariko urumva nko mu hano mu kwaha
umaze igihe udakoresha indimu kubera amazi ashyushye wumva ushatse kuzaramo akantu kakuye. So iyo ukoresha indimu rero ntabwo uzana kuye. Indimu rero ntabwo ushobora kubura hano muri uru rugo, murabyumva. Urumva hari umuti w'inkorora, dufite abana, kuyanywa mu mazi nk'abantu bashaka gutakaza ibiro ni byiza cyane. Indimu ni nziza cyane kandi murumva ni antioxidant, ni nziza pe, na vitamine C. So ntabwo tujya tuzibura hano mu rugo. Ikintu nakongeraho gusa ari ya apple vinegar, iriya vinaigre de cidre, ari n'izi ndimu ku bantu bagira ama ulcère d'estomac ntabwo ari nziza. Ntabwo ari byiza kuzikoresha kenshi, zagutera ibibazo. Noneho ikindi ngezeho ni ubuki. Mwabonye twe tugura akajerekani k'ubuki. N'abantu bugeze ubwo bugiye gushira. Akajerekani k'ubuki kaba kari mu rugo, ntabwo tujya tugura buki yako turabukoresha cyane. Ubuki ni bwiza cyane, bufite ama vertu menshi cyane. Nababwiye ko nababwire details zose, cyeka njyankora kamwe kamwe. Aho twebwe tunywa mu mata, ari abana banywa mu mata, ari twebwe bakuru tunywa mu mata, kubushyira mu mugati, tubusiga mu mugati. Noneho rero tukabuvurisha n'abana inkorora. Ubuki ni bwiza cyane, ngira ngo hariho abantu babizi ko uramutse unyweye nk'ubuki mu mata y'inshyushyu nimugoroba ugiye kuryama usinzira nk'akabebe. Twebwe kubera ko tudakunda gukoresha isukari kenshi, nge na Virgile of course uretse abana, uretse mu gikoma kuko tuba twaravanze n'amafu. Mu bindi bintu byose dukunda gukoresha ubuki. Rero ubuki ntabwo bujya bubura hano iwacu. Akandi ni kokombure. Kokombure zanshiranye nazikoze mu gitondo muri smoothie nkunda gukoresha mu gitondo. Kokombure nazo ntabwo zikunda kubura kuko ni nziza, zongera amazi mu mubiri. Kokombure ni nziza, zifite akamaro kenshi cyane ku mubiri, zigabanya inda kuba abandi bakunda kugabanura ibiro. Kokombure rero ngewe tuzivanga n'inanasi, nkazivanga na pome, nkazivanga na wenda na kabeterave, gakora ubu ntabwo ntavuze beterave nuko beterave ibaye idahari nta kibazo. Kokombure, pome n'inanasi gakora smoothie yo kunywa mu gitondo aba ari nziza. Ushatse ufite umwembe wawushyiramo, ariko kokombure ni nziza cyane kuko no mu buzima yongeramo amazi mu mubiri. Ni ikintu cyiza cyane, ntabwo nkunda kuzibura hano mu rugo, nazo ndazikunda. Noneho ikindi kintu ngiye kuvuga ni uruboga rwitwa gombo. Gombo ni imboga, bamwe bayita gombo, abandi bakayita okra cyangwa se bakayita ladies finger mu cyongereza. Ubwo na okra nayo ni icyongereza. Kwanza na gombo sinzi ari ikinyarwanda, ariko ni kwa ko ntago ari d'origine yo mu Rwanda, so ifite ayo mazina rero. Umva abantu bamwe bayita gombo, abandi bakayita okra, abandi bakayita ladies finger. Ni uruboga rwiza. Hano mfite duke tumaze iminsi twasigaye, sinzi bamwe harimo abantu bari bibone, ziba zifite amabara atandukanye, nyinshi ziba ari icyatsi, abahize icyatsi bakaba n'ikigira akabara ko kaje kenda kumera nk'umutuku. Yewe nkunda kuzigurira muri Freelab, ngo ejo nzajyayo ngureyo na kokombure. Ni imboga nziza kandi zifite intungamubiri nyinshi. Ugiye kuri Google ugasoma usanga zifitemo vitamine A, zikagiramo vitamine C, zikagiramo amafibre, akaba ariyo mpamvu zikagira ama antioxidant, zikaba zifite arizo zizana ama propriété yazo zo kuba ziba ari ibintu. Donc tuvuge kubera zifitemo fibre nyinshi zifasha muri digestion. Abantu bafite constipation zirabafasha. Abantu bafite donc ubaye uri umuntu ufite ikibazo cyo kutituma neza, amagombo aragufasha. Ubaye uri umuntu ubwo. Noneho rero gombo ukuntu iribwa itetse, iribwa mu masosi. Hari abantu bajya bayikora mu masosi cyane cyane muri bihugu, hari ibihugu bizikoresha cyane. Za Senegal barazikoresha cyane, muri za West Africa barazikoresha cyane. Noneho rero bazikoresha mu mboga cyangwa se ukaba wazirya ari mbisi. Kuzirya ari mbisi ushobora kuzishyira mu mazi ukazirazamo ukaza kuzirya mu gitondo. Ni nziza cyane ko zirafasha no ku bantu bafite diabete. Zirwanya cancer kubera zifitemo antioxidant. Donc ku bantu bafite ikibazo cya insuline zifasha kuri regulation ya insuline. Ariko attention, kuziba wazifata utariye zigabanya isukari kuburyo ushobora kujya muri hypoglycemia. So ni ukwitwarika, uri umuntu ugira diabete ugomba kwitwarika utazazifata nyinshi zikaba zagutera wenda utanafite n'ikindi kintu kiza no mu nda. Niba udafite diabete uzifata nta kintu kiza mu nda ushobora kugabanya isukari ukaba zagutera ikibazo. No kuri hypertension abashakashatsi bemeza ko ari nziza. Noneho rero urumva ifasha muri digestion, ikaba yarwanya constipation kubera ifitemo amafibre. Urumva no kwa ifite vitamine C ni nziza ku ruhu. Noneho rero ikindi
urebye no ku maverti yayo ibyiza byayo giko nzabakora ikiganiro cyayo cyihariye no ku bibazo by'amaso irafasha. None twebwe rero ahangaha mu rugo ni ngewe uyinywa, ariko hari umuntu wambwiye ngo nira nziza muri jus z'abana, ndashaka kuzayikora muri jus y'abana nkareba. Nkunda kuyikoresha mu mazi kuko urumva no guta ibiro irafasha ku bantu bashaka guta ibiro. Ukuvuga ngo urayinywa uyiraza mu mazi mu gitondo kaza kuyinywa. By'umwihariko ni nziza ku badamu no kuri gahunda. Urumva icyo nshatse kuvuga. Nzabakoraho ikiganiro cyihariye. Ikindi ni green tea. Green tea rero ntabwo ijya ibura hano mu rugo iwacu nayo. Turayinywa njye na Virgile. Iki ngiki ni icyayi cyo mu Rwanda. Noneho by'umwihariko akaba ari green. Turayinywa, urabizi ko green tea ni antioxidant urebye mu mapropriete yayo. Antioxidant no kuvuga ngo binafasha kuvanamo amaserire ya cancer mu mubiri, igabanya ibiro kuri babandi bifuza guta ibiro, irafasha kugabanya ibiro. Noneho rero ikindi twebwe rero hano mu rugo ukuntu tuyikoresha, tuyinywa nimugoroba nko mu mazi cyangwa se mu gitondo, tukaba twayishyira mu mazi ashyushye, ugashyiramo green tea akaba ariyo winywera, wenda ukarya na pain complet, wenda ugashyiramo nk'amagi nk'igi rimwe cyangwa se wenda kareti ukarya ukajya ku kazi. Ni nziza cyane nayo, ifite ibintu byinshi cyane. Icyayi ubwacyo ni cyiza ku buzima. Gusa ku badamu begere muri menopause ntabwo ari byiza gufata iki cyayi udafata amavitamini C. Donc we usaba ngo niba kuko icyayi cyinshi no mu bihugu amashakashatsi bunemeza ko mu bihugu bakoresha icyayi cyane mu bihugu by'abayisilamu usanga habamo anemi nyinshi kubera ko bashobora kuba kuko icyayi kiniba absorption ya fer. Donc kibuza ko fer yinjira mu mubiri. Ubwo fer ni iki? Yes, kibuza ko hazamo nyine ko fer umubiri wakira neza fer. So bikaba bisaba ngo niba ufashe icyayi ufate na vitamine C kuko vitamine C ifasha absorption ya fer mu mubiri. Rero by'umwihariko ku badamu begereye muri menopause ntabwo ari byiza gufata green tea yonyine igihe udafata ibintu birishe muri vitamine C. Ibintu bikungahaye muri vitamine C. Ubwo harimo amaronji, harimo indimu, harimo na za gombo kandi turi kuvuga mu bishako harimo vitamine C n'ibindi bintu byose byegereye les citrons, indimu, ibintu nk'ibyo. Imboga zirimo vitamine C zirahari, za dodo n'ibyo. Ikindi ni ikihera birarangiye. Ni utwo ngutwo nifuje kubasangiza. Ibindi ni bimwe mu bintu by'ingenzi hano mu rugo, kandi ndababwiye n'akamaro kabyo. Njye rero mbasangije utuntu iwacu dukunda gukoresha, babwiye n'ibyo tubikoresha. Ndibaza ko kamwe ntabwo uri bura akantu kuramo, ariko nawe ndagusabye ngo ushyire muri comment section utuntu wanyu nawe mu muryango wawe cyangwa se iwawe mu rugo iwawe aho uba, wenda niba utarakora na famiye, utuntu udashobora kubaho udafite. Ese udukoresha iki? Ese bino bintu navuze harimo ibyo nawe mu rugo waruzi ibyo ukoresha? Ese hari ikintu bikumariye? Ndashaka ko murayikinga video yanjye niba mumva hari ikintu bikunguye, ndetse munayisangize n'abandi. Kandi nkomeza no gushimira abakoze subscribe iwacu, abakomeza kudutera inkunga. Nkomeje gushimira uburyo mudukurikirana, biratunezeza cyane tubona abantu bakomeza biyongera, uvuga ngo hariho benshi bakomeza bishimira ibintu byacu. Nkanashimira Virgile wadukoreye channel, nkomeza nisaranga mbabwira ibintu utunzi biranezeza kugira ikintu sharinga, ikintu biranezeza kugira ikintu nsangiza abantu, societe byagira ikintu kandi gishobora kugira ikintu kibamarira. Niyo mpamvu nabasangije ibi bintu. Hari n'ibindi of course byinshi, ariko ibi ngibi ni by'ingenzi rwose kuko mumvisha harimo ibifasha gutakaza ibiro, harimo ibifasha kuvura abana, harimo ibifasha natwe kutuvura abakuru. So please nawe ugira ikintu dusangiza niba hari icyo ubona iwanyu mufite ntashyizemo aha ngaha. Murakoze cyane kunkurikirana, naho ubutaha. Ciao.